Ni amatangazo abiri adasanzwe ndetse atunguranye twatekerezaga ko atazigera ashoboka kuba yasohoka muri kano kanya. Ngira ngo mwamaze kubibona. Itangazo rya mbere ryabanje gusohorwa n'uruhande rwa M23. AFC M23 yabanje gusohora itangazo, abenshi baravuga ngo: ese leta ya Kongo nayo iri buze gutera ikirenge mu byo M23 ikoze, nayo isohora itangazo? Ibi nibyo bari basabwe. Aya matangazo rero Twongeye kubasuhuza kandi tunabaha ikaze muri iki gitondo. Tuje tujye kugezaho inkuru isa nkaho ari nziza koko. Bibaye ari ukuri, iyi nkuru yaba ari nziza cyane. Nk'uko bikomeje kugenda bigaragara ku mbuga nkoranyambaga, bitunguranye intambara irahagaze ku mpande zombi. Perezida Tshisekedi atangaje amasezerano mashya y'amahoro. Ese ibi namwe muri kubyemera? Dore ukuntu byagenze. Mu gihe abaturage bari bamaze igihe babayeho mu bwoba n'umutekano muke, inkuru ishimishije yamenyekanye ko impande zombi zari zimaze gihanganye mu ntambara bashyize hasi intwaro. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Felix Tshisekedi, yatangaje ku mugaragaro ko hashyizweho amasezerano mashya agamije guhagarika imirwano, kugarura amahoro mu karere. Ibintu byaba ari byiza biramutse bishyizwe mu bikorwa. Amashusho yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga, harimo n'iyo asinya amasezerano, yatumye benshi bagira icyizere gishya. Abasirikare ku rugamba batangiye gukurwa mu birindiro, abandi batangira gusubira inyuma mu rwego rwo gusinya, mu rwego rwo gushyira mu bikorwa ayo masezerano. Iri tangazo ryavuzweho cyane kubera uburyo ryatunguye benshi, dore ko nta cyizere cyari gihari cy'uko intambara yari ihagaze. Abaturage batangiye kugira icyizere cy'uko bashobora gusubira mu buzima busanzwe, abana bagasubira ku ishuri n'ubucuruzi bukongera gukora nta nkomyi. Iyi nkuru yitabiriwe cyane ku mbuga nkoranyambaga, aho benshi basabaga ko ayo masezerano yubahirizwa kandi agashyigikirwa n'amahanga. Kuvuga ngo ibi bintu byamaze gusakara, inkuru yamaze kuba kimomo ko Tshisekedi yamaze gusinya amasezerano yo kuba bashyira intwaro hasi ntibarwane. M23 nayo hari icyo yabivuzeho. Reka dutegereze turebe ko babishyira mu bikorwa, tukareba ko wenda n'amahanga yaza kubishyigikira, dore ko ari bo usanga bagenda bashaka gukomanya kugira ngo ibintu bikomeze bijye iwa Ndabaga. So reka dutegereze tuze kureba icyo amahanga ari buze kubivugaho, dore ko twebwe kuba bahisemo gusinyana amasezerano yo kuba bashyira intwaro hasi, intambara zigahagarara, ndakeka nta.